ariko noneho hari ikimana ikoze n'ukuje gushyira mu mahoro kuko wankunze akaramata nicyo ngiye kugukiriza nicyo ngiye kukurindira nicyo kizatuma mbana nawe nicyo kizatuma umwaka wose nkugirira neza nta nzara izagutera nta mapfa azakugeraho zaguhaza zaguhembura zadenduriza ibigega byawe ariko nziko nzabimenya kuko turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito. Haleluya, haleluya, amena. Yo, haleluya, amena, haleluya, amena. Ndanezerewe cyane kuri uyu mwanya. Yego. Ndishimye cyane kuri aya masaha. Amena. Ndanezerewe kuri uyu munsi. Amena. Uyu munsi ni tariki 4. Yego. Z'umwaka mushya wa 2024. Haleluya. Amena. Nejejwe n'Imana mu mutima wawe. Amena. Manje kugusuhuza wewe ufashe uyu mwanya ngo ukurikirane ubutumwa bwiza bugiye kunyura aha. Ndakwifuriza umugisha w'Imana. Ndakwifuriza amahoro y'Imana. Yego. Ndagusuhuje ndaguhobereye cyane. Amena. Buryo washimye kutwigereza. Ndimo kumva nge naguheka. Amena. Icyama. Yes. Imana nyiramahoro. Yego, ikuzuza ibyiza n'umunezero cyane. Haleluya, haleluya. Turanezerewe rero uyu munsi nk'umunsi udasanzwe maze kubasuhuza abadukurikiye ari abari bugufi ari abari kure aho uri hose Imana iguha umugisha waba uri mu Rwanda waba uri mu bihugu by'abaturanyi waba uri ku mugabane wacu wa Afurika waba uri no ku ruhande yarwo turagusuhuje turaguhobeye mu izina rya Yesu. Imana itugirire neza cyane. Reka mbahereze mwene data nawe tubaye hamwe kuri izi mikoro ngo abasuhuze. Kuba tanzi nitwa Prophet Ezekiel Mfitumukiza, nkunda Imana nkabakunda namwe mwese. Merereye mu Rwanda, merereye mu majyaruguru y'u Rwanda, merereye mu karere ka Musanze. Nkubwire ngo shalom shalom. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Yesu nashimwe. Amen. Yesu nahimbazwe. Amen. Akira ubuzima. Yes. Akira kubaho. Nubwo byagucanze, nubwo byagukomereye, hariho imbaraga z'Imana, hariho kubohoka, hariho gukiza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Renebo enesika. Renebo enesika. Hari ikimana igiye gukora. Imana igiye kukubohora. Imana igiye kugukiza. Igiye kugukiza uburwayi. Renebo enesika. Uyu munsi. Renebo enesika. Akira kubaho. Akira umunezero. Akira ubutabazi. Nubwo byagucanze, nubwo byagukomereye, nubwo uri kubona nta nzira, imbaraga z'Imana zirahari. Imbaraga z'Imana zikugarutseho. Akira ubushake bw'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Rero ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Amen. Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Amazina yanjye ni Twakizimana Jean Bosco igitoki cyo mukwe. Perereye mu Rwanda mu majyaruguru. Renebo enesika. Uyu munsi waba uri mu Rwanda, waba uri muri Amerika, waba uri muri Kenya, waba uri ku mugabane wa Afurika hose, waba uri hirya yaho, turagushuje mu izina rya Yesu. Kubw'ijambo ry'Imana tugiye kumva, tunejejwe n'Imana mu mutima. Amen. Tunejejwe n'Imana mu mutima. Haleluya. Renebo enesika. Weho udukurikiye. Amen. Waba uri mu mpande zose z'isi, akira aya mahoro. Iri jambo riza rikomore. Renebo enesika. Akira ubutsinzi, akira ubutabazi. Nagusuhuzaga rero. Imana yamari kugirira neza kandi Imana yamari gutabare. Gitoki. Umva rero gitoki. Yego. Ukimara gusuhuza abantu mva icyo Umwami Imana ambwiye. Yego. Ngiri jambo rimanutse. Yego. Muri Zaburi ibice 12. Yego papa. Umurongo waho wa 6. Yego. Uzi gusoma?
oya reka nanjye nsome. yego ariko ntabwo ndasoma ngo ncurure. yego ngo kuko ariko mana we ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, yego kubwo gusuhuza umutima k'umukene, nonaha ndahaguruka, nonaha ndahagurutse, niko Uwiteka avuga. Uwiteka niko avuga, ndashyira mu mahoro, ndashyira mu mahoro uwo bacurira ingoni, uwo bacurira ingoni. reka nongere nsubiremo. Yego. ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, kubwo gushuhuza umutima kubw'umukene, nonaha ndahaguruka, ndahagurutse, niko Uwiteka avuga, niko Uwiteka avuganye nawe. ndashyira mu mahoro, ndashyira mu mahoro uwo bacurira ingoni, uwo bacurira ingoni. Haleluya. ariko niba ufashijwe n'iri jambo wakomera Imana amashyi, wadukurikiye zamura ibiganza upepera Imana. Rene boyene sika, iri jambo nimba rikunejeje, iri jambo komera Imana mu mashyi kuko ari cyo Imana ikoze mu ruhande rwawe. ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro. iri jambo ni iyerekwa rikomeye kandi bihuye n'iyerekwa nari mfite Imana yari impaye ngo nzanire ubwoko bwayo. Amen. umwaka tuvuyemo abantu baranyazwe, yego ibya burundu barabitwara, cyamunara kiratezwa, ingo zirasenyuka, amakwe arapfa, yego iterambere riragwingira. amen. abantu baranyazwe, yego nyiribihe, abantu banyazwe umudendezo wabo, abantu banyazwe ubutunzi bwabo, abantu banyazwe imigisha yabo, abantu banyagwa abafiyanse babo, abantu banyagwa za mariage. Imana yambwiye ngo nze mbwira abantu ngo noneho irahagurutse, viza yawe batwaye iragarutse mu izina rya Yesu. viza yawe bajyanye iragarutse, yongera igaruke. Imana irongeye irakwibutse, Imana yongereye muri imbasi barongeye kuguhamagara. Amen. hari amahirwe ya kabiri Imana yongeye kuguhereza. Yego. nuko wibutswe n'Imana. noneho irahagurutse, ije gushyira mu mahoro abagucuriye ingoni, babandi bakurwanyije, babandi bakuvuze, abo ngabo bagucuriye ingoni muri karitsiye. birashoboka ko izo ntambara wahuriye nazo mu rugo, uhurira nazo muri famiye, no mu murimo w'Imana birashoboka, no mu kazi birashoboka. ariko noneho hari icyo Imana ikoze, ihagurutse nuko ije gushyira mu mahoro ibyo byose. Haleluya. Amen. imbaraga z'Imana zigukoreho kandi zitindane nawe, zongeye zigaruke. Imana nahita avana umuntu, nahita ashyira umuntu. ijambo rikomeye uyu munsi Imana ishaka kuvugana nawe, we urimo kunyumva, nuko ishaka kukusibira icyuho. hari abari bamaze gucukura inzobo ngo bakujugunyemo. hari abari bamaze kugukingurira gereza ngo bagufunge. hari abari bamaze kugutegurira amarozi ngo uyu mwaka uzawugwemo. ariko ijambo ry'Imana rirambwiye ngo urambutse mu izina rya Yesu. Yesaya 6 umurongo waho wa mbere. Yesaya 6 umurongo waho wa mbere havuga ngo iki? hari kuvuga ngo iki? haravuga ngo mu mwaka umwami Uziya yatanzemo, nabonye umwami Imana yicaye ku ntebe y'ubwami ndende, ishyizwe igishura cyayo gikwira urusengero. Imana itugirire neza cyane. ndagira ngo nkubwire ko za nzitizi zose zarangiye. ba Uziya twamaze kubajugunya inyuma muri 2023, twamaze kubasiga inyuma, twabasize ibirometero byinshi. ntago babasha kudukurikira ngo babishobore, ntago babasha kutugirira ishyari noneho ngo bikunde, ntago babasha kuturoga ngo byemere, ntago babasha kutuvugaho bibakundire, kuko umwami Imana ari we udutabaye. Uziya wawe yapfuye,
niba ari ubupangaye, niba ari urubanza, niba ari ibikurwanya, niba ari ibiguhiga, niba byagusubizaga inyuma, ndagira ngo nkubwire ko uzi ari uburyo bwinshi ariko yamaze gupfa mu izina rya Yesu. Zaburi 91. Zaburi 91, 14, 15 na 16. Aya magambo reka nyasoma uri gusubiramo. Yego. Kuko yankunze akaramata, kuko yahunze akaramata, nicyo nzamukiriza, nicyo nzamukiriza, nzamushyira hejuru, nzamushyira hejuru, kuko yemeye izina ryanjye, kuko yemeye izina ryanjye, azanyambaza, azanyambaza, nanjye mwitabe, nanjye nzamwitaba, nzabana nawe, nzabana nawe mu byago, mu byago no mu makuba, no mu makuba, nzamukiza, nzamukiza, muhe icyubahiro n'icyubahiro, nzahaza uburame, nzamuhaza uburame, kandi nzamwereka agakiza kanjye, nzamwerekeza agakiza kanjye. Reka iri jambo turisubiremo. Yego. Birashoboka ko utaryumvishije neza. Niwe Imana ishaka kuvugana nawe. Yego. Niwe Imana ishaka gukiza. Niwe Imana ishaka. Ndi kumva ijuru rikingutse. Yego. Ndi kumva umwuka w'Imana afungutse. Yego. Ndi kumva nenda kumeneka. Rerenebo NS. Ozopede ariko ninshake menagurike. Pelonte de sese trovevo. Yes. Ninshake nturagari. Turahari. Turakurindiriye. Kuko yankunze akaramata. Kuko yahunze akaramata. Nicyo nzamukiriza. Nicyo nzamukiriza. Nzamushyira hejuru, nzamushyira hejuru, kuko yemeye izina ryanjye, kuko yemeye izina ryanjye, azanyambaza, azanyambaza, nanjye mwitabe, nanjye nzamwitaba, azanyambaza, azanyambaza, nanjye mugirire neza, nanjye nzamugirira neza, azantakira, azantakira, nanjye mwumve, nanjye nzamwumva, amatwi yanjye azaba kuri we, amatwi yanjye azaba kuri we, imbaraga zanjye zizaba kuri wowe, imbaraga zanjye zizaba kuri wowe, umuryango wawe uzaba mu biganza byanjye, umuryango wawe uzaba mu biganza byanjye, yanjye izaba kuri wowe, imigisha yanjye izaba kuri wowe, ubutabazi bwanjye buzakuzaho, ubutabazi bwanjye buzakuzaho, kumanywa na nijoro nzakurengera, kumanywa na nijoro nzagutabara uko bukeye nuko bwije, nzagutabara uko bukeye, sinzagusiga mu kibazo, sinzagusiga mu kibazo, sinzagutererana mu makuba, sinzagutererana mu makuba, mu byago byawe nzakubera umukiza, mu byago no mu makuba nzaguhumuriza bikomeye, nzaguhumuriza, nzakugirira neza cyane, nzakugirira neza, nzagutabara, nzagutabara, ncurangira amahoro, nzakufasha, nzagendana nawe, nzagendana nawe, nta burwayi buzakugusha hasi, nta burwayi buzakugusha hasi, n'abarozi ntibazagushobora, n'abakwanga ntibazabishobora, imbaraga zanjye za, imbaraga z'umwuka wera nizikubeho, imbaraga z'umwuka wera zikubeho, imbaraga z'umwuka wera zitindane nawe, imbaraga z'umwuka wera zitindane nawe, kuko wankunze akaramata, kuko wankunze akaramata, nicyo ngiye kugukiriza, nicyo ngiye kukurindira, nicyo kizatuma mbana nawe, nicyo kizatuma umwaka wose, nicyo kizatuma umwaka wose nkugirira neza, nkugirira neza, nta nzara izagutera, nta nzara izagutera, nta mapfa azakugeraho, nta mapfa azakugeraho, nzaguhaza, nzaguhaza, nzaguhembura, nzaguhembura, nzadenduriza ibigega byawe, nzagenduriza ibigega byawe, nzaguha imigisha mu mirimo yawe, nzaguha imigisha mu mirimo yawe, yaba iy'amaboko, yaba iy'amaboko, yaba no mu ntekerezo zawe, yaba no mu ntekerezo zawe, nzakugirira neza, nzakugirira neza, ndagutabaye, ndagutabaye, akira ubutabazi, akira ubutabazi, kuko yankunze akaramata, kuko yankunze akaramata, nicyo nzamukiriza, nicyo nzamukiriza, nzamushyira hejuru, nzamushyira hejuru, kuko yamenye izina ryanjye, kuko yamenye izina ryanjye, azanyambaza, azanyambaza, nanjye nzamwitaba, nanjye nzamwitaba, nzabana nawe, nzabana nawe, mu makuba, mu makuba, no mu byago, no mu byago. Haleluya, amen, haleluya, amen. imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, nakubwiye ngo umwuka w'Imana arimo aramanuka, mwuka w'Imana turimo, narimo ndabibona, yego, ko hagiye kuboneka igitangaza, amen, ku buzima bwawe, amen, weho udukurikiranye, yego, weho utegeye amatwi iri jambo, amen. hari indwara wari umaranye iminsi, yego, ariko Uwiteka arimo kumbwira ngo arahagurutse, aje kuyigukiza, aje kugutabara, yego, aje kuyivanaho, aje gukura, sida zirakira, yego, kanseri zirakira, yego, hypertension zirakira, ndetse n'indwara zananiranye zirakira, yego, haleluya, amen. nzamukiza, yego, muhereze icyubahiro, yego, Imana izanye icyubahiro ku buzima bwawe, amen. wabaye insuzugurwa iminsi myinshi, yego, wabaye insuzugurwa ibihe byinshi, amen, ariko Yesu akugarutseho, yego, ndagira ngo dusengere muri iri jambo,
kandi ubwo turaba dusenga ubwira umwuka w'Imana yongere agutindeho. Niba ugiye kukurinda uku kwezi kwa mbere ugiye kwakira urufunguzo, niko umwuka w'Imana arimo kumbwira. Ukwezi kwa kabiri ugiye kubona ikibari kikwinjiza mu migisha yawe. Amen. Gatatu, ukwezi kwa gatatu azaba ari ifatiro ry'imibereho myiza ndetse n'itangiriro ry'imikorere kuri wowe. Imana irambwiye ngo noneho bya bindi byari byaranze mutangarize ko byemeye. Akira igisubizo cy'Imana. Yego papaye. Reka dusengane muri aya magambo. Amen. Mana data wa twese wera wose, sinajyawe nishimwe, turagushimye kuri ndiho, turi imbere y'ubwiza yego nyiribe. Uri Imana ibohoye abamama. Yego papa. Uri Imana igiriye neza. Urakoze nyiribe. Uri Imana itanze akazi. Yego. Uri Imana izahuye imitima. Yego. Kandi uburengezi bwawe nibwo buganje, nibwo butegetse, nibwo bushyizwe hejuru. Izina ryawe ryamamare. Amen. Hallelujah. Amen. Imbaraga zawe Mana, imbaraga zawe Yesu, reka zikora ikintu gishya. Aya magambo anyuze imitima yacu, kandi niwe ukoze iki kintu gishya ngo uzahura ubwoko bwawe. Amen. Wongere ubuvane hasi, wongere ubuvane ku cyafu, ubushyire hejuru, ubwicazanye n'abakomeye, ubushyire ahagaragara. Kuko bwari bwarahishwe, bwari bwarabaye ntabwo, bwari bwarapfuritswe iyo hirya kure, ariko niwe ubuvanye iyo kure, urangije ubushyira ahaboneka, ubushyira ahagaragara, kugira ngo bagirire neza. Mana we shimwa, habwa icyubahiro. Amen. Urera cyane kandi urakiranuka. Amen. Wavuga imbaraga zawe n'ibitangaza bwakwira bugacya. Ndagushimiye kubw'imihezagiro yose utugiriye, no kubw'urukundo wadukunze, n'imbaraga zawe zidasanzwe, n'ubutabazi bwawe. Urukundo dukunze, umbwiye ko buri muntu wese urimo kunyumva umuhaye umugisha mu gihugu cye, umuhaye umugisha aho aherereye hose, umuhaye umugisha aho yicaye, umuhaye umugisha mu kazi ari gukora, umuhaye umugisha mu rugo rwe, umuhaye umugisha muri famiye, umuhaye umugisha ku buzima bwe. Yesu Baba. Rerenebo enesika. Turazakiriye gushyirwe hejuru n'ibihe byose urakoze. Amen. Gitoki karame. Aba bantu basuhuze, bashobora kuzadukumbura bakifuza ko tubasengera, dusengana nabo. Nimero yanjye ni 0788 32 52 23. Reka nsubiremo 0788 32 52 23. Amazina nitwa Prophet Ezekiel Mfitumukiza. Dukunda Imana, kandi Imana yantumye kuri wowe ngo nkubwire ko byose birashoboka. Umugambi w'Imana kuri wowe si ikibi, ahubwo ni byiza. Akira amahoro y'Imana, akira umugisha w'Imana, akira gutunga, akira kuzahuka no kwaguka no gutera intambwe ikomeye muri byose. Amen. Gitoki karame. Aba bantu basuhuze, ubahereze basezerere, ubabwire nimero yawe. Nurangiza unabasengere, ubasabira umugisha ku Mana, kuko uyu mwaka ni uw'umugisha. Ndi kuvuga umugisha mbere yo kubivuga. Uyu mwaka ni uw'umugisha, uyu mwaka ni uw'umunezero, uyu mwaka ni uw'ibyiza, uyu mwaka Imana igukubitire. Haleluya. Farawo n'ingabo ze, Farawo ndetse n'abambari be bose, Imana yambwiye ko uyu mwaka ari umugisha n'umudendezo. Amen. Murakoze cyane. Ngaho basuhuze, ubasezerere, ubabwire nimero yawe. Nibadukumbura n'ukuri ntibazatubure kwitumanaho. Waduhamagara, watwandikira kuri WhatsApp. Yewe Imana mu bindi duhana umugisha. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro, Imana ibagirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amazina ni Hakizimana Bosco, igitoki cyo mukwe. Imana y'amahoro ibagirire neza. Ukeneye ubundi busobanuro, ugakenera ko wasengana natwe, wakenera icyo wakenera kubaza, watubonera kuri nimero igendanwa 0788 69
310 8 kanzisubiremo 078 6 310 8 amazina ni Hakizimana Bosco. Murakoze. Kaduce bugufi dusenga Imana kubw'ijambo ry'Imana tumaze kumva. Murakoze. Mana ibaho umugisha. Mana data wa twese, turi imbere y'ubwisa bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Ndirukana imbaraga z'umwijima, imbaraga z'ibitero, imbaraga z'ibyoherano mu izina rya Yesu. Uyu munsi umubyeyi udukurikiye reka kubone, umubyeyi ugukurikiye ufite uburwayi reka uyu munsi mwaturiyeho gukira mu izina rya Yesu. Imana ikugaragareho. Renebo enesika. Imana y'amahoro yongeye kugarukeho. Imana y'amahoro, Imana yongeye kugarukeho. Byawe byapfuye Imana ibizure kuri uyu mugoroba. Imana yo muri kurengeka, Imana igutabare uyu munsi. Umve kari Imana ikoze ni mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Ndabashimiye cyane kandi mbabwira ngo ndabakunda cyane. Abatarakora subscribe kuri Prophet Ezekiel TV mwabikora, kandi mwese ndabakunda cyane. Shalom shalom, amahoro y'Imana atuganze twese. Amen. Amen.